Niriwe, muraho, murakaza neza. Nkuko bisanzwe rero nge ndi nyene kuruhuka mbabwira uko mbyumva, uko mbitekereza, uko mbibona, uko nabigenza. Ya, ubundi wowe washaka kubifata nk'inama, washaka ntubifate, ushaka ukabiseka, ushaka ukabikurikiza, ushaka ukabibwira mugenzi wawe, washaka ukabica amazi, byose ni wowe. Tudatize rero uyu munsi turaganira kuri anxiety, anxiety mu Kinyarwanda nabyita ubwoba se, gutinya se, intinya, no, reka tujye tubwoba kugira ngo wumve icyo nshaka kuvuga. Uzi ukuntu uba wumva umeze iyo ufite interview y'akazi, uba wumva intoki zawe ziri kuva ibyuya, uba wumva uri gutitira, uba wumva ijwi ryawe ridasohoka, uba wumva umutwe wawe wibagiwe n'izina ryawe, cyangwa igihe ufite gutanga presentation muri classe, ibintu byose wari wafashe mu mutwe ukabyibagirwa, wahagarara imbere y'abantu ukumva wabaye nk'igiti, cyangwa igihe ufite examen, ibintu byose waraye wize bikaba bivuriyegiye mu mutwe, ukumva umutwe wawe wasaze, hari n'igihe utangira kubona ibintu biri flu, amatwi yawe ukumva harimo kuvugiramo ibintu. Iyo ngiyo abari navuga ko ari nka anxiety attack. Rero uyu munsi ndashaka kuyiganiraho kuko hari abantu benshi mu Rwanda ntabwo tuyizi, nta nubwo tuyita izina, nta nubwo tuzi ko hari aho igera ikaba indwara. Uyu munsi rero nifuje kubibasangiza. Ibyo ngibi ibintu byose maze kuvuga, ubundi ni ibintu bisanzwe, abari navuga nk'ubwoba, kuko haba ubwoba bwiza n'ubwoba bubi. Ubwoba bwiza ni igihe uba wumva ufite agastress nyine, ako ngako wundi aba ari nk'agastress. Hari agastress keza nyine kari bugukangure, kari butume wiyuka ngo ejo mfite examen, ngomba kwiga nkitegura, ako karagusukuma ukagira courage. Rero hari igihe ugira iyo stress ya danger, ku buryo iri butume uri bufata ikayi ukabona ni nk'igishinwa cyanditse, aho ufata ikayi ukabona nta kintu na kimwe uri kumvamo, kandi ejo ubyandika cyangwa ubisoma wumvaga byose ubyumva, ariko byagerana ukahita wumva ushatinze down neza neza. Ibyo rero biba bitangiye kuba ikibazo, biba bitangiye kuba indwara, biba bitangiye kubaho, ugomba gushaka technique uri bukoreshe kugira ngo ugarure ubwenge ku gihe, wigarure hasi, wongere umenye ngo ni ibiki biri kuba impande zawe. Rero uko ngenda rero kuvuga kuri technique wakoresha kugira ngo ugarure ubwenge ku gihe, kuko hari exercice ushobora gukora, hari uburyo ushobora kubyifatamo kugira ngo wongere ugaruke hasi. Kuko iyo anxiety attack hari igihe ushobora no kwigwa ikihumure, ya sinzi niba mwarabibonye, ariko hari igihe nk'igihe twigira exeter kubera stress, habura icyumweru kimwe abana bararwaye, abandi wasangaga turi burangije ikizamini ugahita ubona umuntu araguye, cyangwa mu gitondo ukarwara ukajya mu bitaro, abaganga bakavuga ngo nta ndwara niyo murwaye, kandi aba ari iyo muze icyo kibazo cyo kugira ubwoba cyane, ubwoba budasanzwe, stress ikabije mu mutwe bitewe n'ikintu runaka ugomba gukora. Icya mbere tugomba kumenya nuko mu gihe wumvishe bibaye ibintu bidasanzwe bikomeye, ugomba kujya kureba umuganga. Ndabizi mu Rwanda ntabwo dufite umuco wo kujya kureba abapsikiatre cyangwa na therapeute cyangwa ibiki, ariko ndagira ngo ube umuco, mbashishikarize ko ari ngombwa, bavura indwara zo mu mutwe, kandi kugira indwara yo mu mutwe ntabwo bivuze kuri umusazi. Ubundi twese niba ari n'ubusazi twese turi abasazi, gusa dufite degre zitandukanye, kandi ubuzima bwo mu mutwe ntago tubuha agaciro gakwiye. Kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe ntago ari ibintu byizana, ni ibintu ugomba gukora. Ntago wicara gutya gusa nk'uko kugira ngo ugire ubuzima bwiza hanze, ugomba kumenya kutarya amavuta menshi, umenya kumenya ko iyo wagize gutyo ukora ka siporo, yaba unywa amazi, ukora iki, niko n'ubuzima bwo mu mutwe ugomba kubufata neza, ukamenya ngo niba amaze iminsi mfite stress ngomba gushaka ikintu kiri bumare stress, niba
mu mutwe nsigaye mbona ibintu bidakwiye, like numva umutwe wanjye atari njye uri kwa kontrola, ngomba kumenya uko ndi bubigenze, niba hari ibindi bibazo byinshi ntashoboye kwikemurira, niba mfite ibibazo ngomba, niba njye nawe dufitanye ikibazo kugira ngo ntazasara cyangwa nkakwica cyangwa nkugirira nabi, dushobora kugenda kumutera gukora terapi tukaganira, nkabasha kuvuga uko niyumva nawe ukavuga uko wiyumva, tukavuga sentiment like feelings, tukamenya kujya tuzisohora mu buryo buri healthy. Mbega mvuze icyongereza kenshi, mumbabarire. Ok, dusubire kuri titre yacu uyu munsi. Izira example zose natanze rero zari zi igihe gisanzwe, rero biba ikibazo iyo buri gihe iyo ugiye gukora ikizami rw'igihumure, iyo buri gihe iyo ugiye gukora ikizami uhita ubona amaso yawe ahumye, uhita wumva amatwi yawe atakiri kumva, uhita wumva utazi aho uri, utatangira kumva amajwi, hari aho utangira kureba ukabona no gusoma ntabyo uzi wabyibagiwe, ni ukuvuga ngo umutima wawe na servo yawe hari ukuntu haba habayemo ikibazo, n'umutima ugakubita cyane yego. Ok, niba ibyo bintu utarabigira ubwo nyine ufite Imana, kandi niba warabigize uzi icyo ndi kuvuga. Ikintu cya mbere rero ukwiye gukora ni ukuba aware, ni ukumenya yuko ufite icyo kibazo, ukajya umenya ngo iyo ngize stress mera gutya na gutya. Kandi ikindi ni uko abantu bari, reka nshishikarize abanyarwanda twese ikiremwa muntu kujya uba kumenya ikiri kuba kuri mugenzi wawe muri kumwe, apana bya bindi umuntu agwa ukigendera cyangwa yagwa mukaza gushungera mwese mukamuvuga mukamuseka, aho kugira ngo niba umuntu aguye mushyire mu gicucu umuhungize umushakira amazi, mbese uteke ingekeya yiwe itaba gusa ibyo guhurura, kuko abanyarwanda dukunda guhurura. Umuntu agira ikibazo ugasanga karitsiye yose yahuruye mwese mwaje kureba, kandi nta muntu n'umwe uri gufasha uwo muntu usibye gusa kumuseka no kuvuga, ikaba nk'aho ari show, nk'aho ari filime muri kureba. Icyo kintu tugomba kukirwanya. Ibyo mbivugiye iki? Mbivugiye yuko niba tugiye gukora exame cyangwa iki ukabona ngo uyi igihumure, mfata nkurura nshyira ku ruhande nshakira amazi umpuhe, niba uhamagara umuganga uhamagare nkanguke nsanga hari ikintu wakoze, apana gusa guhurura mukanancura umwuka kandi igihe ndyamye hasi mugatuma ahubwo ntari buze no gukanguka, kubera ko nta kintu mwamfashije, nta n'umwuka mwampaye ntaki. Cyangwa niba uri umubyeyi ukajya ubona umwana wawe igihe agize stress ahise ahinduka ukuntu, ukabona umutima urakubise cyane, ukabona ntakibasha kuvuga, ukabona arimo gutitira cyane, ukabona yibagiwe kuvuga atangiye kudidimanga cyangwa n'ijambo ryanze, nuvuga ngo igihe cyo nshaka ni uko tuzajya tuba turi kwiga kuri reaction z'abantu bari hafi yacu, ku buryo umuntu nakora ikintu atarasanzwe akora cyangwa ikintu ubona kidasanzwe uri bumenye ati iki kintu nshobora kukimufashamo gutya, cyangwa unakimubwira ko hari igihe biba watabizi. Akenshi iyo ugize iyi anxiety attack cyangwa panic attack ntabwo uba ubizi ko iri kuba, abantu bari iruhande rwawe akenshi nibwo babibona. Niyo mpamvu ubu ngubu rero tugiye kuvuga mise ninjira muri ntuze yo kuvuga ukuntu wabigenza igihe bigufashe. Icya mbere icya abaganga benshi bashishikariza abantu ni ugukora exercice zo guhumeka. Gere zo guhumeka rero ni ngombwa cyane kuko zifasha igihe ugize iyo anxiety, binafasha n'igihe uri kubabara. Sinzi niba nk'abantu babyara ari igihe bababwira kujya kuzikora, kuko bituma ubwonko bwawe bugaruka, bituma umutima wawe ukongera gukubita normalement, bituma ubwenge bwawe bureka gutekereza kuri icyo kibazo kiri gutuma ugira iyo stress, ahubwo ubwenge ubwonko bwawe ugatangira gutekereza kuri iyo exercise uri gukora. Kuri iyo exercise uyikora uri kubara, ni ukuvuga ngo ubundi se nibuka reka mbereke akantu. Ok, nabuze envelope ariko nibuka kera nkiri umwana narebaga muri filime nkabona umuntu afite envelope nka gutya, tuvuge ko ingiyo ari envelope nubwo atari yo, ukabona ari kugira ngo
Rero kera nagira ngo ni ibintu nyine by'abazungu bya swing zabo, ariko naje kumenya ko ari exercice nziza kandi ya ngombwa ifasha. Ni ukuvuga ngo iyo ngiyo iyo uri kuyikora, ni ukuvuga ngo usanzwe iyo exercice yo gukora, impamvu bafata nk'iyo envelope ni uko bituma umuntu anakomeza kureba ukuntu iri kubyimba, ibyimbuka, ibyimba, ibyimbuka, bigatuma ubwonko bwawe bugaruka, mbese imitekerereze yawe ikagaruka hano, aho kugira ngo ujye ngo ba bantu ngiye guhagarara imbere, wa muntu ugiye kunkoresha interview, ya exam ngiye gukora, urumva bituma put yourself together. Okay, uko ino exercise uyikora rero winjiza umwuka amasegonda ane ukawuhezamo, nyuma y'amasegonda ane ni ukuvuga ngo ugira abaganga bo barakomeza bagenda bakubwira ukuntu uri bugumishemo umwuka igihe kinini kurushaho. Urumva ko buri no kwinjiza oxygen, kandi iyo winjije oxygen mu bwonko nyine, ntabwo ngiye kwigisha biology, murabizi ko guhumeka oxygen mu mubiri igenda isubiza ubwenge ku gihe. Uyu yari exercice ya mbere. Hanyuma rero niba uzi ko nuwanga ibyo ngibyo ndi gukora ni ibyo ushobora kwifashisha ako kanya mu gihe bigusaranye ukahita ubikora ako kanya, ariko iyo umaze kwimenya ukamenya ko ugira icyo kibazo, exercise ugomba kujya ukora ugomba kujya uzikora bidashira. Ntabwo ubikora gusa igihe mfite interview, ntabwo ubikora gusa igihe ujyana kuba uzi ko ujya ugira izo attaque, izo crise za panique, uzo crise nyine, izo stress zigufata cyangwa ubwo ubwoba buza kugufata igihe ufite ikintu gikomeye ugomba gukora, ugomba kujya ukora izo exercice mu Kinyarwanda da imyitozo. Ugomba kujya witoza gukora ibyo bintu. Hanyuma ibigufasha ni ugukora meditation. Meditation ntabwo nzi ukuntu nayisobanura mu Kinyarwanda rwose, munyihanganire nyine. Meditation ni meditation. Hanyuma ukajya ukora siporo. Siporo irafasha mu gusohora stress. Ni ukuvuga ngo hari n'igihe iyo panic ishobora kugufata, kugenda hanze ugakora ukazenguruka nk'ahantu, niba ari inzu uri buzenguruke inshuro zingahe, uri no guhumeka urumva, cyangwa uri kunywa amazi bikagenda bikugarura, kubera ko hanze hari akayaga, hari ibiti, hari ibicu, hari izuba, hari ibintu byinshi biri butume ubwenge bwawe bureka gutekereza kuri icyo kibazo kinini ufite, bikongera bikigarura. Impamvu icyo kintu rero ari ngombwa kumenya kuzajya ukora izo exercice buri munsi, no kumenya ibikora n'ibidakora, kubera ko ushobora kuzigerageza zose ariko zose ntaba ariko zigufasha. Niyo mpamvu ugomba kugerageza kenshi ukareba izigufasha n'izitagufasha. Kandi impamvu ari byiza ngushishikariza nsoza iyi video, impamvu ushaka gushishikariza bino bintu ni ukubera ko abantu benshi babaye addicted ku nzoga, ku biyobyabwenge, ku mibonano mpuzabitsina. Mu gihe cyose yumvishe afite stress akirukankira mu gukora ibyo ngibyo. Niba ugize ubwoba kubera ko ugiye gukora interview, cyangwa abarimu bazaga kwigisha ariko bamaze gushyiramo kamwe kuko batamenyereye guhagarara imbere y'abana, abantu benshi, aho kugira ngo ujye unywa iyo nzoga, bizatuma ugenda uba alcoholic, uba addicted ku nzoga. Kandi iyo nzoga uyinywa iragufasha iyo minota 10 n'ingahe ugiye gukora, ariko inzoga ntizigushiramo. Urugero, usubirane cya kibazo cyawe, niba ngo gushaka ibiyobyabwenge inzoga aba ari igisubizo cy'akanya gato. Kandi mu gihe ugiye ukora zino exercice buri munsi buri munsi buri munsi, aba ari solution, ni na byiza ku bwonko, kandi nta kintu gica ku mubiri wawe. Ushobora kumbaza ngo ubundi ni iki kibitera? Hari ikintu gitera panic attack cyangwa anxiety attack ni ibintu byinshi. Ushobora kuba ari ubwo bwoba busanzwe gusa bwo kuba ufite phobia ya crowd, utinya abantu benshi. Ishobora kuba ari kubera trauma. Trauma ni ukuvuga ngo ushobora kuba hari nk'iyo urangije nk'iyo wakoze accident mu modoka cyangwa mu ndege cyangwa mu bwato, ukabona abantu benshi bapfuye, ukagira ibintu byinshi uhura nabyo, ugacika nk'ukuguru cyangwa ukagira iki,
buri gihe ubonye imodoka, buri gihe ubonye indege, buri gihe ubonye iki. Hari n'abantu baretse kujya mu modoka cyangwa baretse kujya mu ndege kubera ko bakize impanuka. Ya, cyangwa yagera muri taxi kubera ko yigeze gukora accident muri taxi, yajya agera muri taxi ntamenye aho icyapa kiri, ntamenye, ukabona abaye inzangano mu mutwe kubera ko buri gihe uko ageze muri taxi yibuka ibintu byamubayeho. Rero iyo ngiyo niyo aba ari trauma ku buryo usanga nta hantu akijya kubera ko atagishobora kujya mu modoka. Rero ibi ngibi biramufasha mu gihe agiye kujya mu modoka, ukajya ukora izo exercice, wanagera mu modoka ukakomeza ukazikora ukazikora, uko imyaka igenda uko iminsi igenda ugenda umenyera. Ikindi gitera iyo trauma ishobora kuba ari nka abuse. Niba warafashwe ku ngufu ukiri umwana cyangwa nubwo waba uri mukuru, hari igihe bikuguma mu mutwe ukaba utazashobora kujya wemera ko hagira umugabo ugukoraho, cyangwa n'abagabo bafatwa ku ngufu, cyangwa uri umugabo ukaba wumva ntago ukihanganira ko hagira umugore ugukora. Sumbaza aho uwo muntu wagufashe kugufi yagukoze n'ibiki byose, umuntu ukubwira ijambo iri nini, kuko umuntu waguhohoteye yarivuze, ni ukuvuga ngo nabwo uba ugomba gukora iyo exercice. Ugasanga niba warigeze kujya kuri warasohokanye n'umuntu muri resitora, hanyuma akakugurira inzoga akagushiramo ibiyobyabwenge, ugasinda ukaza kubyuka ugasanga yaguhohoteye, bikugwa mu mutwe, bigatuma buri gihe igihe umuntu akubwiye ngo musohokane akugurira icupa, ntabwo ushobora gusohokana nawe, ntabwo ushobora kunywa icupa yakuguriye mbere yo kwinjira muri iyo resitora arimo, ukava icyuya ukumva umeze nkaho ugiye kwishyira mu cyobo, kubera ko ukibuka ubushize mbikora byagenze gutya na gutyo. Numva nayo aba ari nyine ni trauma yatewe n'iyo abuse, byose aba ari trauma ariko zatewe n'ikintu gitandukanye. Ndumva navuze nakoze ku impamvu, navuze impamvu iyo attack iba, navuze ku bisubizo by'ukuntu ushobora kubigenza, nanakubwiye yuko iyo bidakunze ugomba kujya kureba umuganga ari igihe baguha imiti, kuko ni indwara. Niba utarabibona ntabwo wabyumvira, ko ku bantu babibonye barabizi ko ari indwara ikomeye. Mwakoze rero kubana nanjye, ndabashimiye nk'uko bisanzwe, subscribe, share, ibyo byose nkubwiye ni ukuri, gusubscribinga ni ubuntu. Hanyuma aka video kohereza umuntu uzi ko ashobora kuba afite ibyo bintu, ushobora kuba iyo technique imufasha. Ikindi mujye mwibuka kunywa amazi, rega niba uri gukora interview kunywa amazi biramanura ubwo bwoba. Wibuke kujya uhumeka gutyo, wibuke kujya hanze ukumva akayaga gakora ibiki. Niba ukunda game ushobora gukina game ikakugarurira gukalma, urumva, kugira ngo umutima ureke gukubita cyane nk'uko wakubitaga, ukunda ukuntu umutima ukutangiye utuma uva icyuya utitira ukora iki. Mwakoze rero, naho ubutaha murakarama.